Ibihe byiza twongeye kubasuhuza no kubaha ikaze. Umuvugizi wa FCM Ventura yagiranye ikiganiro n'umunyamakuru Bojar Coulibaly aho yamubazaga impamvu bafashe umwanzuro wo kuva muri Uvira abaturage bagahura n'akaga gakomeye cyane, hanyuma M23 igasohoka muri Uvira itayisigiye undi muntu uri neutralized hagati y'impande zombi uzabasha kurinda abaturage. Rero akaba yamusubije amubwira ati ibingibi ni bya politike, ntago ari ibintu bisanzwe. Bishatse kuvuga ko rero hari ikindi kintu kibyihishe inyuma, aho rero yamubwiye ko mu by'ukuri atari bo nabo ubwabo ahubwo ari igitutu cy'amahanga. By'umwihariko mbere ko dukomeza kino kiganiro rero banza wumve iki kiganiro rwose yagiranye n'uno munyamakuru, hanyuma dukomeze usobanukirwe byinshi kurushaho birimo kujya mbere muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Nkwibutsa ko nimba rwo rwa mbere ugeze kuri uyu muyoboro tubicane mutakora subscribe wo hasi ukande subscribe ndetse kandi bikukanda akazugira kugira ngo ujye ukurikirana ibiganiro byacu bitambuka buri munsi. Nanyanditsire muza mbaha ikaze mujye kure mpaka ikiganiro kirangiye kugira ngo usobanukirwe byinshi kurushaho. Mbere na mbere banza wumve iki kiganiro. Could you tell us how the situation is since your withdrawal from Uvira? The situation is dire. Really a dreadful situation that we have here in Kamanyola. These are compatriots, Banyamulenge, who have left Uvira since we withdrew from Uvira. They've been attacked. Many of them lost their homes, their business. They've been killed, some of them. So the family that remaining have the chance to run away from this massacre. These are the people are here. Basically, the situation is apocalyptic down there in Uvira. Many have been killed, so we're here to see them, to find out what is needed, how can we help them, how can we solve the problem, to find exactly how many are they. And some of them are, as we speak, they are on the way coming this side of Kamanyola, but they found problems on the way because they are following them beyond by the FRDC, Wazalendo, and we heard now there's Burundi National Defense Forces that are in Uvira at the same time in the moment. So Kamanyola is under your administration currently, under your security? Yeah, we're doing our best, but here in Kamanyola is where the bombs were coming from Burundi, killing people here, and some of them were coming from Uvira to kill people here, and Sange and Luvungi. So this is the area that we secure for our population to live in peace. That's why we say every single time that the DRC government is violating the ceasefire. It continues to bomb our populations. So these are densely populated area, as you can see yourselves, but we try to make a perimeter of security to protect our people. Is there any prospect for these families? I heard that there are about 200 or so families that are here to ever come back to Uvira in the next coming months. Yes, we have 200 plus family with many children, and they are asking only to return back to their land, to return back to their home in Uvira. This is the only thing they ask. So we can see and sit with the international community to let them know the situation here is different. It's not what people are saying, propaganda or Tshisekedi's agenda. These are actually real people who are suffering every single day, killed every single day, excluded. There are ethnic cleansing going on in the moment in Uvira. They lost everything, so they need help and they need support. Do you know if there will be any neutral force that will be coming to Uvira? We don't know if there's going to be any neutral force, but we left the town for the neutral forces to take place in Uvira. But just the moment we're leaving, they have already taken place by Wazalendo and FRDC and some armed people not even identified as yet. But at the time we're leaving, they were following us, even sending the bomb after us. So this is what we're saying. Kinshasa doesn't want peace. They want to fight. And we want to tell the world that the M23 IFC actually honored all the decisions, even difficult they were. They stood up at the words and we actually left Uvira as we promised. Many people are wondering why you didn't wait for the neutral force to be there first before leaving. What is your reply? That's the many questions that many people are asking, but there's a politics beyond this. There were so many things were going on at the same time. So we're explaining that basically we can't leave Uvira leaving people on this stage. That's why we left the team that's supposed to do the monitoring and observation to maintain the security in the town of Uvira. But they didn't want that team even to remain. So we removed the team because it's the only team we're remaining in Uvira, protecting our families, protecting all the compatriots in Uvira. But they requested that team to be away, to
to get out of Uvira. So the team left, and this is what happened. And by the way, we said it before we left, the AFCM 23 declined every responsibility for anything that happened thereafter. Thank you so much. Ngo ni umuvugizi wa AFCM 23 nushaka duhere hasoreshe uyu nekeza ko ari Bojana Coulibaly wamubazaga hatari kubundi abaturage urumva aragaragaza imiryango bisaga 260 yavuye mu byabo muri Uvira gahungiye muri Kamanyola kubera ko ari byo ariho babona wenda nka safe haven cyangwa se nk'ahantu ho kuba bahungira ariko aramubajije ndavuga ubwo aho basa n'abasoreje ati kubera iki ubundi mwavuye muri Uvira kugeza ubwo ibintu bibaye bitya kuki mutategereje ko haza natural force cyangwa se abasirikare ingabo zidafite aho zibogamiye ngo zibe zarinda abaturage ngo mubone kuhava atariko this is politics there is hari ibintu biba binyuma behind curtains hari ibintu biba biri kuba ati nyuma y'ibyo abantu babona hari ibintu biba biri kuba twebwe dukunze abaturage ni no mpamvu twasizeyo monitoring team ariko nabo baravuze ngo ni have none dore bibaye obviously AFCM 23 nta communication yari ifitanye n'abitekereza ko bayisimbura hariya yes cyangwa nta bufatanye buhari ariko abo yatekerezaga ko bayisimbura hariya bavuganaga na Kinshasa niko bigaragara. That's obvious. Yes. Ubundi se kugeza none are they willing to come? Not at all. Niba ku itariki 15 abantu batangaje ngo turagiye ariko hari hasigaye negative forces zishobora kugira twazihabonye ziri ozarantur bararekereje yego muze tubahe aha hantu ntihagire umuntu uza komanga ariko ko mwavuze ngo aha hantu fata urugero Jado ushomye ejo kumva mu gitondo kuri radio umwezi bari kuvuga bati dukeneye abanyamakuru mu gitondo ukabushaka akazi unashomye ntabwo ejo waza kubaza kuri reception ngo mubakeneye ryari uraza cyangwa utanaza ukaba wanahamagara uti yemwe numvishe uwitwa Ben asoma ko hakenewe abanyamakuru bagusuzugura bakubaha bagira gute bitewe n'icyo kigo ko kimeze ariko wowe iyo effort wayikoze AFCM 23 gutaka ivuga ngo hakenewe abantu batari coalition ya Kinshasa yabivuze ku itariki 15 z'ukwezi kwa 12 muri 2025 ntabwo ari muri uyu mwaka nibwo bwa mbere yabivuze icyo gihe bivuga nta muntu twabonye atera gatoki hejuru avuga ati ariko ni ngewe nimba ari ingabo ziri netre ni nge kandi icyo gihe bivuga zangabo yavugaga z'umuryango mpuzamahanga nibyo abantu batekerezaga MONUSCO ariko mu ntangiriro z'uyu mwaka mu kwezi kwa ku itariki 6 AFCM 23 yongeye kumvikana yikoma MONUSCO babwira iti mwikigiye kandi ibyo yababwiraga n'ukuri yabwira iti muri kwigira imiryarya mu bidakenewe mu buryarya mwebwe FRDC iturasa indege zanyu arizo zayifashisha ubutasi kuko mwe tutabarasa mwaragize mukigirisha abantu mutazi ngo ninde wagabye ibitero kandi yarabigabye afite amakuru y'ubutasi mwamuhaye yes ariko kubera byandi bibera inyuma y'amarido AFCM 23 barebwe bati nyamara mwava hariya irabyemera ariko nuko kubyemera isubiramo none inandikira umuntu yaba rimwe guteranyaho rimwe ari kabiri Jado rimwe guteranyaho rimwe iyo biba ari kabiri yego Antonio Guterres yaba ari umuntu wa mbere ukomeye mu isi ariko baramutrolinga abategeza bavuga ariko ibyo bya UN we don't care we don't give a damn na Marco Rubio jundi yabivuze kuri bavuga ku bya Maduro ngo runi kuri kuvuga ngo iki I don't give a damn niba bakavuga ati ari ubundi runini iki yari ibintu bisigaye biba ukagira ngo ni filime zakozwe na AI abo umugabo nsigaye dikurikirira kuri Facebook witwa Emmanuel Zat yikorera akora filime ariko akoresheje inyamaswa nyine akoresha artificial intelligence kandi kabage k'ingagi ingagi we n'ingagi yabaye umunyamakuru n'izindi nyamaswa zikora ibintu akazihe televiziyo
ejo bundi mbwa rero zanize ingwe yasimutse fensi, izi ngo ni ibintu bisanzwe, isangamo imbwa z'ibiburudoge ndetse zikubita hasi tumaze kuyindiga ingwe ajyana muri interview aravuga ngo wasimukaga yararokotse nyine iyo ngwe yararokotse arayibaza ngo wasimukaga fensi ngo wingize acrobatic champion ariko ngimbwa zikugaraguye gutangira gukora ngo movement ngo nkizi nguru bifite uburambe mu byondo ati what was going on? Ati njyewe nageze, ati bijya gutangira ngo confidence and experience ngo drove me crazy but when I was knocked down for the first time ngafata si uko buryo bivuze ko kuvuga ngo ijoro ryari riguyeho ngo none message wabivagemo rero ngo hari igihe imbaraga ubonesha amaso atarizo zivugana ngiyo ngo gravity byivanzemo imbaraga n'uburambe bipa ibyo bita imbaraga rukuruzi iyo zahageze baragucinya. Rero hari igihe muri politike bihinduka, leta zunze ubumwe za Amerika zigahindura uko umukino wakinwaga. Umuntu wese mukuru muri ino myaka Imana izatiza ubuzima imyaka 40 ntabwo azibagirwa imyitwarire ya Trump mu mwaka umwe gusa. Azaba afite ibyo kubara, azaba afite ibyo azababwira abana bazavuka dushaje, ibitirirwa bizajya babisoma ngo byaba Theodore Roosevelt ngo byabande abantu bazajya babwirwa Trump mu myaka 40 imbere dushaje twarakutse amenyo. Tuzajya tuganiriza nyuma yo kuritaringa tukareka kwigisha muri kaminuza, tuzaba twigisha bazajya baza tubabwire duti mubive mu mwabana mwe. Ibyo byaba abaperezida muri kuvuga abaperezida bazaba ari icyo gihe tuzaba tubaza ibyo bintu mu byihoreye. Yaka yacu umugabo witwa Trump waje asanga ibintu igihugu cye cyaharaniye muri manda yagiyeho ari we mukuru w'igihugu urahiye muri manda afite imyaka myinshi y'ubukure kurusha abandi babayeho muri Amerika. Yaraje isi ayihindurira ibintu byose igihugu cye cyari gishyigikiye byose arabicurika. Yerekana ko mu isi nta tegeko ribaho, habaho imbaraga gusa. Byagenze gute mwe mwamukurikiranaga? Nibuka ko video zimwe zizaba zaranashaje cyangwa hari ibyo batabonye, tuzatubavuga duti rero mwihangane bana bato tubabwira inkuru cyuko ibintu byari bimeze muri iyo myaka, kubera ko ibintu byarahindutse cyane urwego rwo hejuru. So uvuze ibyo bya Trump, ari akavideo ndaza kukumvisha mu kanya kuvuga ko bya Gulf of Mexico, we yise Gulf of America. Ariko ubwo hagati aho ngaho tukiri kuri ibi bya Lawrence Kanyuka ukurikije ibyo atangaza, ukurikije iby'iyo miryango, kuko no muri video bari kuri YouTube babibonye cyangwa no babonye iyi video kuko iri ku mbuga nkoranyamukuru, babode iyo miryango ko ihari, bana batoya, babyeyi, bagore, bagabo bamwe bagize imiryango irenga 260 bavuye mu byabo nk'uko Lawrence Kanyuka bivuga muri Uvira nyuma y'uko AFC M23 ihavuye, ndetse na Kawunungu baravuga ko itari yahashira abanyamurenge mu bwoko bw'Abatutsi muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo n'abandi bashobora kuba bagaragaza ko bashyigikiye M23 ngo bakomeza guhungetwa, kwicwa, gusahurwa n'ibindi nk'ibyo ngibyo. Ibi bigaragaza iki? Bishobora gupredicting iki? Ukuba imiryango iri aho ngaho yavuye mu byabo nk'uko Lawrence Kanyuka bivuga, ukuba n'ubundi muri Uvira nyuma ko M23 havuye hakirikaho abanyamurenge n'Abatutsi bo muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bahungitwa n'ibindi, ibyo M23 ubundi irwanya, ibi bishobora gupredicting iki? Mbere na mbere y'icyo bipredictinga hari icyo bisobanura. Aba bantu bahunze kandi bagahungira mu biganza bya M23 nuko n'ubundi mu kwemera kwabo bayibonaga nk'abacunguzi kurenza uko babibona muri FARDC n'abakorana nabo. Bakavuga bati n'ubundi twari dutekanye hari AFC M23 kurenza uko twatekana haje aba. Icyo ni ikintu kimwe cyatuma aba bantu bahitamo kujya mu biganza bya AFC M23. Ariko hari icya kabiri kiruta icyo.
buriya iyo tubwira abantu mu buhanga bwo gusaba, usaba umuntu umubwira inyungu afite mu kuguha ibyo agiye kuguha. Nibwo buhanga bwa mbere bwo gusaba. Ariko muri politiki, mu buhanga bwo kuyicengeza neza, nta na rimwe umunyapolitiki avuga ngo nzikorera ibi. Avuga ibyo azagukorera. Ntabwo akubwira ko mu mutwe we harimo ko nyuma y'amezi 3 atangiye kukuyobora azahita agura imodoka ya miliyoni 120. Icyo ntabwo akikubwira. Akanabitsa amafaranga menshi mu Busuwisi. Ntabwo azakubwira ko umwana we azahita ajya kwiga muri Amerika, ko hari n'amafaranga utaza azajyana mu Busuwisi kubera ko bagira secret bancaire. Ntabwo azakubwira ko hari etaje izaba yitwa ya kampani yitwa Nkuye mu Rugeyive Official Limited. Ariko ari uwo mutegetsi bazakubwira ibyo azagukorera. Sibyo rero, kuko ari uko abanyapolitike bakora. AFC M23 igera hariya yagombaga kwipresentinga kandi ko kikabikora nk'umucunguzi w'abaturage. Ariko na Kinshasa mu kugaruka yagombaga kwipresentinga nk'umucunguzi w'abaturage. Of course. Yabikora itabikora. Hakaba rero abahe baturage bahita bisanga in the crossroads. Hari abaturage AFC M23 iza bayakirije yombi, bayiririmbiye basasa ibitenge. Abo ngabo AFC M23 yiharamba hari kuba biringirwa n'abizerwa bayo. FARDC igarutse abo bagombaga kugira mu bwoba bakagenda mu gake. Noneho mu kugaruka FARDC bamwe baragiye, barimo abafite ubwoba bazi imikorere yayo, barimo abo bavuga bati dushobora kuzira ko twigaragambije tuvuga dute AFC M23 aguma aha. Harimo abandi bavuga ati dushobora kuzira uko dusa, kuko FARDC n'abakorana nayo iyo turufu y'ubwoko rwose ibarangaje imbere. No mu mivuma hari nibwira ibazonga ku rugamba urimo. Abantu bagiye ejo, reba Masunzu baramufite, reba Rugabisha yarapfuye. Sibuka n'undi bakajya gusahura ingo zabo ngo barazira ko ari abanyamurenge. None baretse gufata ejo bundi wari wungirije kuri akarere ka bari Kibango, wari wungirije Kibango ejo ndetse kumufata nawe kubera facial. Kubera gusa ukwasa ukajya kumusahura, warangiza ngo ukeneye ko azakugirira icyizere. Ariko ubwo muri byo bakoraga hari abanyamurenge bake bahise bakoresha. Avuga ati mwe nimuvuge ko mudushyigikiye kandi ko mutwakiriye hano, na video zirahari z'Abafrikana. Uwo bita Matamera Ramaphosa ashyira imbere yo bazanye ibintu byo kuvuga ngo mweshyiriye Trump, akamubwira ati none se turi kumwe se umwafrikana turebe ko netana no mucyura. Wenda biratandukanye n'ibyo hariya, ariko Gisaro mbamubona wagira ngo ni mu minisitiri yajyanye muri White House, ndavuga Ramaphosa. Nese Gisaro yatandukana na Tshisekedi. Nyine nibyo nkubwira bameze kimwe. Nubwo uriya yari ministre uriya bajyanye muri White House. Nabwo ati dore n'ikimenyemeye impamvu tutabibasira, dore uyu ni ministre kandi yaturuka mu Afrikana. Nuriya rero Gisaro uriya ministre ntabwo nibuka ubu ngubu akora ibiki, ariko baga mu bintu bijyanye ibanza n'ibintu by'imihanda na infrastructure, ntibuka neza precisely, ariko nawe ni kwameze nyine bavuga ati none se ngiye ko ndi Kinshasa ubu hari icyo mbaye nasa singira umuryango. Ati barababeshya, ibyo bintu no kubeshya. Ni ubwo rero nibyo ngibyo. None wambazaga ngo prediction. Yego, prediction nuko urugomo rubakorerwa ruza kugabanyuka. None rwabagabanyuka nyuma bamaze kwisuganya, kuko bari kohereza ingabo nyinshi. Ubu hari n'ingabo z'u Burundi nyinshi ziri koherezwa muri Karemi. Bagatekereza ikintu cya riposte. Niba numvishe neza, Lawrence Kanyoka muri iriya video yavugaga ko bari Kamanyora. Yego, ni Kamanyora. Wa muntu ejo wari uri kumvuguruza ngo ntabwo ariho kilometero 75 zigarukira. Zimwe Trump yabasabiye, je naribariraga nababwani ni Kamanyora. Nitaye kuko ntazo dapimye, ariko nabaraga nkavuga ngo mbere ya offensive zigana hari bari Ahita rero mvuga nti bazagerageza kuvuga ngo Kamanyora. Kanyuka biciyemo amarenga akababwira ati aha Kamanyora turi ni naho twarasirwaga n'intwaro zivuye i Burundi n'izivuye Uvira. Nibagerageza kubapushinga ngo babasore muri Kamanyora babajyana ahandi, AFC M23 izatanga abagabo nayo igerageze kubasunika isubira Uvira.
gusa ntabwo biri butangire uyu munsi si n'ejo ariko iyo sene tuyitegereze vuba.